Categoria. Cario. Abajene. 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 Nyiricyubahiro Musenyeri umwepiskopi wa Diyoseze Gatulika ya Nyundo, nyakubahwa Minisitiri w'Urubyiruko, Madame Umuyobozi w'Akarere ka Rutsiro wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, abasaserdoti muteraniye hano, abandi bihaye Imana, bayobozi mu nzego bwite za Leta, namwe bajene muteraniye hano, Kristo Yesu akuzwe. Nitwa Uwumuremyi Jonas, nkaba ndi umujene uhagarariye abandi muri Diyoseze ya Nyundo, Zone Pastorale ya Gisenyi. Ari kumwe na Pacifique Uwimbabazi, umujene uhagarariye abandi muri Zone Pastorale ya Kibuye, Diyoseze Nyundo. Twebwe abajene ba Kiliziya Gatulika muri Diyoseze yacu ya Nyundo, twishimiye uburyo Kiliziya idutekerezaho nk'abajene kandi ikatuba hafi. Biryo ibyo bigaragarira muri gahunda zitandukanye Kiliziya igenda idushyiriraho nk'abajene, kandi igenda idushyiriraho zidufasha kwiyungura ubumenyi no guhimbaza ukwemera kwacu. Muri izo gahunda harimo n'uyu munsi abajene duturuka muri paruwasi atandukanye agize Diyoseze yacu ya Nyundo, tuje mu rugendo nyobokamana hano i Kongonili. Nyiricyubahiro Musenyeri, turabashimira cyane mwe mutugenera uyu munsi udufasha guhura nk'abajene hagati yacu duhujwe n'uru rugendo nyobokamana, aho ubanzirizwa na Noven ikorwa kugera ku rwego rwa santarale n'imiryango remezo. Uyu munsi kandi utubera umunsi udasanzwe kuko uduhuza n'abayobozi batandukanye ba Kiliziya ndetse n'abo mu nzego zitandukanye z'igihugu cyacu, maze inyigisho baduha zikadufasha kwerera imbuto nziza Kiliziya ndetse n'igihugu cyacu, bityo zikadufasha no kubaka ubuzima bwacu bwa buri munsi ari kuri roho ndetse no ku mubiri. Uyu munsi kandi twebwe urubyiruko utuma tubona umwanya wo kugeza kuri Kiliziya ndetse na Leta y'igihugu cyacu ibitekerezo bitandukanye nk'abakristu Gatulika b'ubunejo hazaza ndetse n'abayobozi b'igihugu cyacu b'ejo hazaza. Uyu munsi kandi udufasha kurushaho kumva no kumenya inshingano dufite muri Kiliziya zo kugendera hamwe no gukorera hamwe nk'abajene, kuko turi imbaraga za Kiliziya n'iz'igihugu cyacu muri rusange. Ni muri urwo rwego rero nk'abajene duhagarariye abandi muri Kiliziya Gatulika Diyoseze ya Nyundo, dore ko hadashize iminsi myinshi dutorewe izo nshingano, twiyemeje kugendana ndetse no gukorana umwete inshingano twahawe tugeza ku bajene duhagarariye ubutumwa Kiliziya iduha. Abajene ba Kiliziya twiyemeje kurangwa no gusangiza abandi ibyiza dukesha Kiliziya, duharanira ubutungane, kugira icyerekezo bidutoza guhitamo neza, kandi turangwa n'ikinyabupfura no kurinda imibiri yacu kuko ari ingoro ya Roho Mutagatifu. Nyiricyubahiro Musenyeri, dufashijwe n'ubuvunyi bw'umubyeyi Bikira Mariya twaje uw'abakene, twaje dusanga kuri uyu murwa, twabajene twiyemeje kandi gushakashaka ingoma y'ijuru kuruta uko dushishikazwa no gushaka ubutunzi bw'isi nubwo nabwo bukenewe. Twiyemeje kandi kwemera kurerwa no kurererwa muri Kiliziya mu rwego rwo gukomeza kuba abakristu beza babereye Kiliziya Gatulika. Twiyemeje kubaka Kiliziya n'igihugu cyacu, ariko duhereye kubaka imiryango duturukamo. Twiyemeje kwirinda ingeso mbi zirimo ubusambanyi, ubusinzi,
kunywa ibiyobyabwenge kuko byanduza imibiri yacu kandi imibiri yacu ari ingoro y'Imana. Twiyemeje gukoresha neza imbuga nkoranyambaga cyane ko ziri mu bituma twishora mu ngeso mbi iyo tuzikoresheje nabi. Twiyemeje gukoresha neza igihe cyacu neza kuko imyaka turimo ariyo izasobanura uko tuzabaho mu gihe kizaza. Nyiricyubahiro Musenyeri Nyakubahwa Minisitiri w'Urubyiruko, Madame Umuyobozi wungirije w'Akarere ka Rutsiro ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, baseseredoti bayobozi mu nzego za leta zitandukanye z'igihugu cyacu muteraniye hano, twe nk'abajene twaturutse mu maparuwasi atandukanye agize diyosezi ya Nyundo, mu gusozera ijambo turongera kubashimira uburyo mudahema kutwitaho no kudushakira inyigisho zidufasha kurushaho kuba abakristo beza koko babereye kiliziya ndetse n'igihugu cyacu muri rusange. Natwe tubijeje ko tugiye guharanira ubutagatifu bw'umuhamagaro wacu rusange. Tuzagerageza kubaho bihuje n'ukwemera kwacu. Tubijeje kandi gukorera igihugu nk'uko tubishishikarizwa n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, turushaho gushishikariza urubyiruko bagenzi bacu kwitoza kunyurwa n'ibyo bafite, bakirinda ikintu cyose cyabashora mu ngeso mbi kuko bidutandukanya n'ukwemera Kiliziya Gatolika, umuryango mugari w'abana b'Imana. Mugire amahoro y'Imana. Bikira Mariya umubyeyi w'abakene adusabire twese. Murakoze. Barakoze cyane abahagarariye urubyiruko muri diyoseze ya Nyundo. Tubashimire na